kuri professeur Bate eh nadori mbogo ya twiyumzo kandi byaryoshye nuko nuko hanyuma rero tugiye kwakira Jeanne na Belka ndagira ngo nsabe igihe wacuraga akantu koroshye cyane ariko ndaza gusaba bamwe bagiye ku ruhande rumwe n'abandi bagiye ku rundi ruhande kugira ngo tugere gukora balance Thank you.
ashimye Imana ku bw'ibyo ashimiye ku byabanje ndetse no gukurikira tubone gukomeza reka twese twubashye Imana duhagaze twiramye kuko niyo byose uri Imana nziza kandi uri Imana rubasha no kuri isaha iyo ariyo yose duhora tugushima nta nubwo tuzabireka akamwanya tugezemo turongeye turagushimye watanze ingabo nyinshi zipfa kubera abana bawe zipfa kubera twe Uwiteka byiringiro bizima twari tubarindiriye umwanya umukwe n'umugeni bahirwe nawe Uwiteka byiringiro bizima n'abambariye bahirwe nawe ngaho aya masaha duheje ingabo z'abadayimoni kuko zihora ziherekereje Uwiteka zirasa turazisenye turazikwitse turazikongoye duhagaze mu bubasha duhabwa nawe twebwe abana bawe dusigara amahoro ngaho bana natwe rero buri umwe wese ugira icyo avuga nawe ari we ahubwo izina ryawe rihabwa icyubahiro abidutungira imibiri nawe dutungira ubugingo ku bwa Yesu amen murabizi ko urugo rwose rigira gitemera nigira ngo umuhunde ducutse gato tubaga tumuvunye ihobe tumenye amagenzi ye tubone kwinikiza dushariko ingamba taramo igitaramo dutangiye ari urukata bishobora kuba inyerekesha bigize ku ruhare mubyeyi Fulgence n'amahoro yee ni amahoro n'amahoro nuko ni uko urugendo rwabahire ni ruhire rwose baje inzira y'ibonerwa ni ukuri abaganga bahinnye mu rumago imfura inzira ni nyabagendwa nuko ni uko waje rero tubizi intore ku ihembe ku mutagara w'urugubi wabonye zari zo kukwakira ababyeyi bo ntangaha nyaminaga bikeneye makombe n'amasonga barimo bacicikana harimo abakutsi n'abagira imigezi baracacana bagira ngo bakwakire kandi tukimara kumenya ko uzaza twamenye isoko za rugina tumenye indohani ndembere tugana ingaga tugana igesa kugira ngo kagondo ivuye ku bwawe nagira ngo nsabe ka mbere bangire mu rutsibo bandebere intanga y'urutumbe ndiba baterage ku rugata rudahengeka rwagati tubere ihuriro muzima yakubyara nakoze Imana amahoro n'amahore harimo n'akaribu nta nubwo tugira amahoro amahoro masa nta nubwo twagira amahoro masa dusanze n'igihe nuko nuko ni amahore wacu ba twagira imigisha igesa yewe twagika ibyimba biraduhira bigira imizina n'ababyeyi banahabaho n'ubuki namenya ko twagize ibyo ariko niwumva urutoki rutanoze ubwire gufunure bivuye n'ubyinshi oya karabiteye karabiteye nuko nuko aho rero ugenda utsinsure uca akabogi bakubeho urugondo kandi iwacu ubwoko iyo dutanze ikazi dutanga n'ikaziye buri wese wamenye n'ibikurubindiye ayikubeho urugondo uza kumva ishyaha ricecetse uze kumva irenga guheruka ari ingani yego urakoze cyane kuko ni uko reka nsabe n'abandi bagendanye n'umubyeyi ndetse natwe mubakire abikambere mumere nka ndumbo yandumvise hanyuma iwacu ni mu kidakama ushaka amazi mu murindi kiziba ushaka umutobe utaratubwe n'abana turafite ushaka ubushinga twarasheshe turashigisha ushaka ubuki twaragitse abahanda barakikaze aragenda turahakura ushaka amata rwose nayo arahari ndetse n'agafata agakubika igifu kereka gasembuye niko twasize ku musaraba kuko twe twateye ishoti imandwa hanyuma rero kandi mubyeyi wambwiye uti ntabwo waba rwakarwanya karoti ngo niwe wageze mu rw'imisozi igihumbi bamwakiriza intango
witakora cyo amakundi bure n'inkurire asomye aravuga tubaye basha batisa ati no kuri mu Rwanda murafise bati barafise kinone ati hari mu butayi ati yego barafise amabarabara atari kivyo kumwa biri gahano kuri presosere batese wanyuzwa ati vraiment doko nanyuzwa ati murabizi none ati mureke ninyuhera amajambo nzasororeje batese bagiye kuvisa ubutumugomba gusorora nyine atoya ati ntabwo nibagirwa atabura njye n'ibitaramo biri gaha ntabwo umutama uturuka aranda ari bujumbura ariko unyemerere utuge ku ijambo ryawe watubwira amahoro murakoze saza Antoine nisiwo ureba musaza Richard ababyeyi beza babigise amabasore bibitugu by'amabega biterura bigatereka amanabari beza b'amasura ubona isesuye beshi Ndabashimiye rero mu izina ry'umuryango wa Rishari tubashimiye uburyo mwatwakiriye mukadusukira ku rubu mukatumuhishiriza ku rugwiro mukemera ko twegera uruhimbi rwa nyanka kugira ngo twimare nyirihiki rwabaza babambera amashyi turi buteme rero dututire dukokora kandi duhambire uko yibutije n'imvura iragwa ubwo uherutse mu muryango wacu waje uje gusaba umugeni umugeni turamukwemerera tukwemerera ko uyu munsi tuzaguhekera narebye rero abasore bamwe nakubwiye nyine wa uyu muryango wampaye turabajisha turaguhekera kandi muri uko kuguhekera nubwo urugendo rwabaye rurerure ariko ntabwo twaguye agacuho iyo mpamvu rero ngira ngo wasabye umugeni Jani ndagira ngo yarasenge waje amuherekeje nyaruka nyaruka ndagira ngo rero unyemerere wegere ijuru ndanyegera muko wakoze cyane buriya impeta iruta izindi ni ugushimira imbere y'imbaga y'abantu nk'iyigiye ayo wamuhaye na ba nyina wabo n'ayo nyina yamuhaye nanjye nayo namuhaye ayo yarayumvise gusa nibwo ngereho kimwe uyu muryango wa Twani ugira ibyo uziririza ibyo uzasanga baziririza uzabiziririza kandi urabizi ko natwe tugira ibyo tuzira uzagira uramenye n'uzumva avuga Twani ariko we ntuzavuga Twani hari igihe uzasanga mu uyu muryango harimo abitwa bakabiba ubwo uzamenye ntuzongere kuvuga imbeba ukundi uzajya uvuga inyamubariro hari aho uzasanga abitwa banjangwe hari aho uzongere kuvuga injangwe ukundi uzajya uvuga inyamabinga ubwo rero aho uzaba uzi rero atwa numva nta magambo menshi ndi bukubwire wasabye umugeni naguhekeye ngo uyu mugeni wasabye cyane ndamukuza wakiri mu kazanzamurira bibe umuryango wacu rero wa Boneko
muziko mu gihe gitambutse twagannye hano mu baturanyi ubukunzi n'ubundi tujya gusaba kuvuta umuntu ntabwo batugoye nta nubwo baduhagaze batubereye imfura batubera abagana batubera ab'ingenzi baduhuye neza mwamubonye rero nagira ngo munyemerere mubyereke ko mwishimye mwakenyeye Jadi ini nunggu kawa ya, nunggu twakira bakazana, uje urukina iwacu, wari uw'ingenzi. Bana kera umukobwa ni Nyampinga, ahoze imiryango ibiri itari kuzamenyana, agenda yera imbuto aho ageze, abantu bwaho ageze. Uje iwacu rero wari ukenewe, kandi Imana izabana nawe, urugendo rurimo kubera ruhire. Uhumure kandi na Biritira arahari. Bakuru wari uyaza. Bebe litira rero kwa mubwira baravuze ngo iminsi iba myinshi igahimba n'umwe uyu munsi ngo watambuka arusha gusimbuka ibiro aho ushaka ngira aho ushaka mu biro ryiza litira rero nagira ngo ushimire ko utaturumbiye ko turwarize kereka ababyeyi ibirori uyu munsi ni uwawe Imana yabonye kwihangana kwawe ubaye icyo umutima wawe wifuje nibura kuri munezero uyu jana wabonye ngira ngo arebe akana ko mu jisho ubwo mu byaro mbona bindi ayavuga akurangije yarafite ishyari n'abantu Iki rero uru rubavu rwawe uyu mugore wawe uko birivuga uzamukunde we mutwari we mutekereza we uzamumenye hari byinshi abagore bakunda ari ukigenzi bakunda itatu uzagutetesha ahave ntabwo uzabamuririmbira ntabwo uzabamukamira ntabwo yishwe n'inzara kuba ku mudari babwira abo ukeneye ngo umwe ukomeze ubuzima busigaye imana izabane nawe izaguhire nk'uko nawe wayitegereje hanyuma ni byinshi inshingano z'umugabo hari uwo ukora ukavunika ujye wihangana nubona yagahindutse no kuzihangane ariko ntuzabe ku mwana jeni kimusabwa ni kimwe gusa uzaganduke jeni imana zabigufashe ariko Salomo yaravuze ngo uburanga burashukana uburanga burashukana ariko umugore wawe w'Uwiteka niwe uzahirwa uzakomeze gusenga Imana wisenga ibihe byose naho abantu batabemera naho batabyumva ariko Imana izabyumve uzaharanire ko Imana izabiguha ku buzima bwanyu aricyo mpa agaciro kuruta icyo abantu bavuga nyuma y'ibaho abantu bazabavaho nyuma y'ibaho izabakomeza amasezerano mara niyitanga urubyaro niyitanga ubutunzi niyitanga inshuti nziza niva ku mwana muzasereye bahabwisha bakibyereye niyo ni gukira ngamba wakomeretsa ibirori ibintu ubundi ariko ubona filime atazirenga ubyigikeba urakoze cyane amagambo ababyeyi bavuze ni meza niyo mpamvu mushiki wanjye Claudine ku busabe bwa Jean na Bertrand hari indirimbo bamusabye reka busabe atari intambwe hanyuma ubutumwa bwiza buyikubiyemo butambutse inako kandi ndibuze gusaba mukanya turaza kujya mu mwanya mwiza w'impano mukomeze muzegeranye muzibe mwe muzifite hafi hanyuma
sizuko biza kugenda ariko ndabandi hapanga kugira ngo nyegere tumbwire uti runaka turatanga impano bize kugenda mu gihe bwiza hanyuma rero kubagira mikrofone ye uze kuyimuzamurira Oh,
Abashimishe cyane kuko yibwanje mwizi mari twaye Yeah.
Jeanne. Sinzi niba Nikasabe abana abahungu ba Jeanne uko ari batatu bateri ndambwe nabo bakira impano bateguriwe na mami ndetse babasore bateri ndambwe abasore beza rwose Murakoze cyane Erika Sabina n'ababyeyi ba Erike nabo bateri ntambwe nabo bakira impano nziza bateguriwe bateri ntambwe bakira impano bateguriwe Ibintu byose muzajya mubikemura mu nzu yawe bizajye hanze
ariko muzi byaragira bizana n'abana muzakomeze kugira abana ariko tuzabira abaseri kandi igihe cyose urugo rwanyu ruzahore ko tubigisha muzagara ku mahungu igihe cyose muzahore urugo rwanyu ruzahore rugendwa muzasurwe namwe rusure igihe cyose muzagira ndetse muzatuye bitunganye musagurire n'amasuka urakoze imana ibahenze umugisha w'ibihe byose murakoze cyane na mama nabo batera intambwe batanga impano nziza bateguriye abana hari impano nziza abatera intambwe hanyuma kandi babanze bafate n'ifoto nziza y'urwibutso ari nako n'abandi nza kubasaba nabo babe hafi ariko tuze kurasa ku ntego dukubite tubangura kugira ngo n'abataha kure tubazirikane nabo baze kubona uko bataha abaza kwakira mikrofone nyabone mu tugwite tubangura reka tubaze dufatika yego mu byeshye nasaba abavandimwe ba Eritrea bose baze hano ko imana tugiye gutanga n'umuryango turasaba ko baza hano mwihangane imana muyifate muri abasore hanyuma uko bagiye babibabwira turi hano duhagarariye umuryango cyangwa se ababyeyi duhagarariye Rodeko Corneille ndetse n'umufasha we kubera impamvu z'uko bitakunze ko bagera hano ariko si ibibazo byabaye ni ibihe bitewe n'aho bari ariko bari na hano kuko turahari
hanyuma rero turagira ngo tubwire Bertrand tubwire nagiye yuko ababyeyi babishimiye iyi mpano bafite harimo ibyo kurya umuvunisha abageni wifata wifata Iba bamaze gufata ni ifoto rw'ibitso bayandika hasi. Harimo ibyo kurya, harimo ibyo kunywa, harimo amavuta, harimo amata, byose bikubiye muri iriya mpano. Ababyeyi rero batubwiye ngo urugo rwiza barabishimiye kandi bose iki gihe muzamara muri uku kwezi kwa buki barifuza ko muzakubamo ibihe byiza. Natwe rero turabashimiye nagira ngo mpe mama nawe avuge mu izina rya mama wa Perikira Imana imuhe umugisha Murakoze cyane Murakoze cyane Azeisan, dukunda abantu aze bose mu muryango atazatubura nimo muduhemo ufite ikibazo mu muhaye umuryango kandi umuryango umuhaye ni umuryango murakoze cyane ubwo Marine araje dufasha mikrofone cyangwa pare murakoze cyane reka nsabe ihema family niba bari tayari batari nabo ihema family batari nabwe ku mpano nziza bateguye n'abatari nabwe bayitange ndaza gusaba Francine naweze kuba hafi hari n'inshuti nziza ya Jeanne nawaze kuba hafi nawe ku mpano nziza yateguye nawaze kuba hafi imvura igwa izuba riva
imwe na rimwe imana ikavuga wava mu mwuka ukumvugiye nko kwirya urwara vuga ngo birashoboka ko naba numvise ijwi ritavuye mu ijuru ariko tunejejwe n'imana mu mutima kandi imana ivuga bikaba yategeka bigakomera kandi turanezerewe imitima yacu turabizi ko n'ijuru ryansuye kandi imana ishimwe tunezerewe n'imana mu mitima kuko imana yavuze kuri Jane igisohoje kandi uko yabivuze niko byagenze twabirebesheje amaso yacu turishimye Amen. Tuyihaye icyubahiro n'ukuri yica imigambi y'incakura kugira ngo idasoza imirimo y'amaboko yazo dushimiye Imana ko Abedomu bose bakubiswe itara y'urukweto Imana ihabwe icyubahiro muzabyare muheke muzagire urugo rwiza umugisha uturuka ikasikasi burengerazuba n'iburasirazuba uyu mugisha uzahumeho kandi uzabagendeho Jeni ibyavuye ku mavi birindishwa amavi ntuzigere wibagirwa kakarago turagukunda tukifurisha ibyiza gusa kandi umunezero wawe niwo munezero wacu na gurupe ihema Uwiteka akomeze kubashyigikira murakoze cyane reka sabe na ya nshuti nziza cyane nshuti magara ya Jeanne na Wateri Ntambwe Mwiriwe neza Mwiriwe Tugiye kuvuga ibintu Imana yakoze twakwira kugacya Amen Isi jambo nyamukuru mu ndajani Imana imuhereze urugo rwiza kandi Imana imugirire neza azakamire buri munyarwanda wese asihavane azakomere kukuri kandi asubahe umutware amagambo mwifurije muhaye impano nziza y'umugisha ariko usumba byose murakoze cyane Imana iguhe umugisha Francine na Wateri Ntambwe nawe atanga impano ndaza gusaba famiye Safari nabo baze kuba hafi batanga impano hanyuma kandi Benita nawe aze kuboneraho akaba na nyirasenge wa Jean nawe aze kuba hafi batanga impano ndumva n'abandi n'abatavuze nabo baze kuba hafi wa safa Wateri Ntambwe nabo Benita nawe aze kuba hafi na watanga impano nziza yateguye nimucikanwe n'ibiza kuba nyuma kandi abatanga impano ntibahite bataha kuko ibiri imbere n'ibyo byiza bakomeze Wateri Ntambwe hari Benita hari kandi impano dukomeze Wateri Ntambwe twegere abageni hanyuma tuyibashyikirize arabatambwiye ariko turabitwara neza tubambuka uyifite urajya umwegera uyimushyikirize dufate ifoto nziza rwibutso gutyo
nziza rwibutso dije butakano keza koroshye karaho kari simple cyane ndabona ngo dutigana kumwo cyuko gitaramo ntacyo byatwara bushyize bakaze neza hari nabisenge neza bajani abana beza cyane nabo barashaka guhimpano babiteguriye uyegereza umuntu ati nuko tubakunda cyane kandi tubasabira umugisha Imana iguhe umugisha nawe urakoze cyane umwana mwiza rwose umwana urakoze cyane amen amen sabe numubyeyi nawe ari imana ateguriye abana gira ngo nawe yibashikirize ndagira ngo nawe atere intambwe sabe niba ntawe nabanarekeje ngo ndogere sabe Jeanne na Bertrand twagiye dutera intambwe tugare mu myanya yacu twicare turuhuke munyemerere ababyeyi beza dushatse gaba tukazamura umutagara tukazamura nyamirya tukazamura indumbu tukazamura idoha turatarama bigashyika kera ariko munyemerere ne rugari rw'ibiganiro wadubimurerwa hagati mwinikize mwizihirwe tuze gucyura ingaje bagagira Imana gushimiye urakoze kandi gushimiye hamwe n'umuryango wose gushimiye Bertrand na Jeanne kandi umugisha wa kibyeyi wabahaye wabasabiye Imana wabo gusa mbere yo kugira ijambo kubwira nanjye reka nongere ngo turashaka yuko babona abamena ibirahuri uburyo buri kwezi muza buri cyumweru muzajya mugura amasahani abatamba bamena ibikombe bakamena ibirahure abo turabakeneye kandi ibikari bizahora mu bigega muzahura amata ku ruhimbi Petra Jeanne abantu bakoze kuvuga ngo ntukamukubite ariko ngewe ndagira ngo uzamukubite inkoni za kigabo uzamurinda izishyamba murakoze Antoine rero ndagira ngo ujye kunyereka aho wubakiye abana ushaka kujya kunyereka aho wubakiye abana kugira ngo ejo ninohereza murumuna wa Jeanne cyangwa na nyina wabo umutabonye hano atazaza akaba nambaza ati agiye atuye hehe nzababurangire nti mugende ne mugera muri karitsiye ahangaha muzanyure mu gahanda ahangaha muzahagire ariko nandi mpazi ndagira ngo rero tatinze mu magambo unyemerere ngire mu rugo rw'abana ndeba aho wabubakiye ndeba aho mbasize ndeba aho nzarangira barumuna babo bazaza kubasura urakoze urakoze cyane mubyeyi Fulgence ndabigarura byo ndabashimira kandi ko mwatubereye imfura kabiri ubu dupfunyike ubu tunyanyagize mukatubugahunga
mukabye cy'umuryango wifuze kemera tukaribana cyangwa cy'umutatu ibyo koko kandi ryamukuru nirigenda gusa niba ryagiye no kureba ahari mu kibuga cy'uruganiriro niho dutaramira ariko n'intu y'abana niho twashingiye imbere tuzakavamo twagira mbega buno hafi dusabye ibikunda rero kandi turamusezeranya ko igihe cyose uzatugana kuko ntabwo twakuburanye ntabwo tuzakwakira na yombi kuko byari natwe hari urujya n'uruza mwira w'intozi uhereye none tubaye ba mwana ntabwo tuzabyitana tuzabyitwa n'abanyatubona hanyuma ndimusabe kambere bantunganyirize imitwa bayishyire ku bikingi ubwo umubyeyi aba arasuka aho ngaho umaze kumukingiza mu berekezi nabo ari kumwe kugira ngo atagerayo ishyaha ryamurenze kandi akagenda karame bagiye muri kagondo ajya mu rutumbi niba utagerayo ibintu biba biri mukuru mpapuro ugahinduka ingarizi ukananirwa n'ibikingi yego ntabwo umudari ku nzira kandi uvuye kuhaboneka ariko kandi mwarize neza turabasezeranya ko igihango tugiranye tuzagitatira nta kera gitatiraga cyaragusaba tuzakomeza kukibungabunga kandi nta mubyeyi ucuka ku mwana iyo bitatu uzaduha irenga tubitature twembi n'uburezi kuri twese muhumure rero babiri w'abagiye iwabo hanyuma niba kambere batebye nagira ngo nze gusaba Bertrand batujya imbere hanyuma batwe kutwereka aho inturo iri hanyuma duhita ingamba ndagira ngo rero nk'uko mwadusabiye umugisha tuza kandi ijambo ry'imana tubwira ngo aho tuzajya bakatwakira tukabishimira tuzabasabire umugisha tuhatura amahoro kuko azaba hakwiye reka rero dusenge imana dusaba umugisha muri uru rugo rwa twane muhaguruke dusenge imana yacu turagushimiye cyane kuko uri imana ugira neza ugacya bukira tugushimiye ibirori byabaye aha ngaha kuva mu gitondo kugeza iyi saha tugushimiye abantu bose bakoze iyi mirimo kugira ngo bitube tugeze iyi saha niyo mpamvu tubasabiye umugisha umuntu wese witanze muri ubu bukwe agakora mu mufuko agatanga ibitekerezo agasenga abo bose tubasabiye umugisha kandi uko batabaye uyu muryango nabwo bajye babona gutabarwa kuvuye mu ijuru dusengeye rero uru rugo rushya mu izina rya Yesu Kristo imbabazi z'Imana zizababeho urukundo rw'Imana ruzabayobore ubwenge bw'Imana bari bwo bazubakaho kandi umugisha uva iburyo n'ibumoso umugisha uva hepfo no haruguru umugisha uzabarange umugisha uzabe mu ngo zabo tubasabiye abashyitsi b'umugisha kandi tubasabiye gutunga no gutunganirwa kubyara koga na bungu mu izina rya Yesu Kristo amen.